Yes, hano ndi kumwe n'umuntu rero umusitari ariko abareba uyu muntu bashobora guhita bamwibwira bagifungura videwo yabo. Yes, nguhaye ikaze wo kundi bakurikira ibiganiro bya Vanessa Inspire. Uyu munsi rero nk'uko mubibona twongeye kukwakira Mama Sandrine. Turabyishimiye. Ngarukanye na Mama Sando. Tugwaye ikaze iminsi myinshi. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Watwanze nabanze iki ni akazi kenshi tuba turimo dushaka ubuzima. Guherukana abantu bafata amavideo. Oya, ariko nigeze ngusuhuza ntiwansubiza. Ntabwo ukunda gusubiza pe. Nsubiza gake cyane. Nsubiza gake cyane bajabiriye mugiye mu byo gushaka imibereho. None se abana bameze bate? Abana bameze neza. Yego turashima Imana. Ntacyo dushinzwe uhoraho. Niko nta urwaye? Oya, nta muntu urwaye, muri twese turi bazima turashima Imana. Ahubwo ndakubona ku micyo yawe rwose umeze neza cyane. Ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe nta birenze. Nanjye ndagukurura neza pe. Umuntu ukeye cyane asate, udakeye cyane asate, wambwira. Turaje tubiganireho byinshi, turabiganira mu iki kiganiro. Apeti. Ndashaka ko iki kiganiro kiba ikiganiro cyiza kuba dukurikiye. Tugiye kuganira byinshi birambuye. Ntago turi bwinjirira abantu ntituri bugire gute. Turaganira ibintu abantu by'amatsiko cyangwa se byanubaka n'abantu. Yego. Kabisa rwose turaganira ibintu byinshi byiza cyane. Ariko urasa neza hagati aho ngaho anyway. Thank you, turabashimiye. Ku musatsi w'aba ADP. Yego. N'umusatsi uburimo ikirokore. Cishi. N'umusatsi ugezeho. Nuko batagukame uturuka hariya ngo barebe ukuntu wari umeze ariko ewana. Okay, reka ne kubitinda ibyo ngibyo. Iminsi myinshi twari tumaze iminsi tutaherukana, ariko mu by'ukuri nk'uko twakugaragarije urukundo kwiyicano ya Vanessa Inspire, nawe ugaragariza urukundo abayobozi bayo n'abakunzi bayo. Ntabwo biba byoroshye kugufatisha. Twongere tugushimire kuba watwemereye kongera kwicarana natwe kuri kamera za Vanessa Inspire. Murakoze cyane. Naho ubundi ibyo gusa neza byo ni story, ariko mu by'ukuri urumva hari ukuntu umuntu abasa neza wenda ukavuga uti se ni amafaranga ni iki. Ukamubona nk'umumiliyoneri. Nta muntu usa neza adafite amafaranga se. Nawe uri umumiliyoneri? Miliyoni se zisa zite basi? Miliyoni zisa zite? Urasa nk'umumiliyoneri. Ntago ndazibona sindanazitunga. Reka je. Mani zime. Ntago uratunga miliyoni? Miliyoni? Nkayiterura gutya ibumbi hamwe. Sawa se gushinyagura Vane. Gushinyagura. Basi uzaze rimwe nje mu kiganiro. Wenda nitwongera guhura ntago mbizi. Uyifite ibumbye iriho na za fimbo kumwe njya mbibona ibiziritseho fimbo. Hanyuma uyizane basi nyifato ndebe kwimera. Ufate kuri miliyoni wumva ukuntu imera. Yego. Numva ukuntu imera. Byibuze. Miliyoni y'iki gihe se shaka ko atari nk'iya kera. Amafaranga y'iki gihe yataye agaciro. Yego sinavuga ngo yataye agaciro cyane. Niba ari uko wenda ari nako ibintu bigenda bihenda n'iki. Nk'ubu ngubu reba ahantu gazi igeze. Urumva iki nka kera nka miliyoni yo mu bihumbi 2000 siyo miliyoni yo mu bihumbi 2026. Birumvikana ibintu byarahenze. Kera kuvuga ngo umuntu afite miliyoni byabaga ari ibintu bikomeye cyane. Ariko ku iki gihe
n'iyo miliyoni wayiguha ushobora gusanga iguciye mu ntoki nta kintu kizima uyikozemo. Ntacyo ariko nayibonye. Reka genda. Nayibonye sava. Byibura nkabona nayifashe mu ntoki zanjye. Ndayifite n'iyanjye. Atari umuntu nyifatiye. Byaba ari sawa. Byaba ari sawa cyane. Yego. Oya kubera Imana uzayabona. Yego. Naho ubundi byose birabishoboka. Twigendere twikomereze mu kiganiro cyacu karagaciyeho. Uyu munsi rero ndashaka ko tuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko mu kintu cya mbere turagaruka inyuma mu mateka. Turagaruka inyuma mu mateka. Tugarutse mu mateka gati inyuma, twagiye twicarana kenshi ariko ntabwo twagiye tuganira ngo abantu bamenye ngo Mama Sandrine ni muntu ki. Mama Sandrine yabonye izuba ryari? Mama Sandrine yabonye izuba 1992. 1992. Ntabwo nkumva. Mama Sandrine yabonye izuba 1992. Yego. Ko numva waba ukiri muto cyane. Oya, nawe urakabije. Ubwumva ndi muto. Niyo ntuziri kuranga muntu yawe. Anyway, kundanga muntu njya ku kabindi gufata indangamuntu baribeshye banyongereraho indi myaka. Yego. Igaragara ku ndangamuntu ntago ariyo yanjye yenyewe navutse icyo gihe. Icyo igihe cyanyacyo navukiye ni 92. Yego. Ariko ku ndangamuntu hariho 92. Yego. Ku ndangamuntu hariho ikindi gihe nyine. Ubwo abazi kubara muri comment baratubwira barebe n'iyo myaka ko kigukwiriye. Twebwe ntabwo turaha ngo tubare cyangwa tujajinge. Wewe nkekiraga ingahe? Nje numva guri nko mu 1980 na muri za 80 na. Oya ni 1992 nicyo gihe navukiye. 92 ubwo 92 yaba ari imyaka 30 n'ingahera 34 niba nibeshye. 34 ntabwo iruzu. Ni ndumva ari 4 niba nibeshye. Urumva ni 34. Ubwo niba nibeshye baraza kudukosora. Imyaka 34 ubukiri mutoyi. Oya ndakuze ariko nta nukagabanya igihe cyane. Nukuvuga ngo umuntu abakuze. None ubu nzova afite ingahe nafite 50 hafi 4 nubwo atayemera ambwira 53. None azanyica. Ni 53 niyo ambwira. Nukuvuga ngo urumva akurusha imyaka hafi 20. Yego. None se wenda sindi bujye mu turere aho wavukiye n'iki ubona izuba 1992. Amazina bundi ni Mama Sandrine ninde kuba atazi amazina yawe? So hari abantu batayazi barahari. Kireka batareba social media. Anyway, abantu benshi bazi Mama Sandrine. Yego. Ariko ubusanzwe Mama Sandrine ni izina ry'ababyeyi nyine ba mama babyaye banyitirira umwana. Ariko ubusanzwe ku mazina yanjye ni Uwitonze Olive. Niyo mazina yanjye asanzwe. Yego. Uwitonze Olive. Yego. Nakubwiye ko tuzi inyuma mu mateka. Amashuri wize nangahe? Ntabwo nagize amahirwe yo kwiga ngo nige ngiraho ngera byibura hejuru isumbuyeho. Nagarukiye mu wa 4 primaire. Mu wa 4 primaire. Naho nyine rwari urugamba rutoroshye kuko nakuze nyine
mu buzima bushaririye butoroshye abantu bari bubyumve, abantu batigeze bagira ababyeyi ngo babone umubyeyi n'umwe, barabizi ko umwana w'imfubyi akura mu buzima bushaririye. Rero kubera ubwo buzima bushaririye kubera ubwo buzima bushaririye n'iki, nagize amahirwe. Wagize? Yego, kubera ubwo buzima bushaririye bukarishye bw'ubupfubyi. Naho nabona naragize amahirwe kuba no mu wa kane narawugezemo. Wa kane primaire? Yego. Ni iki nyine ubuzima, nta muntu utaranyuze mu buzima bubi bugoye, nk'icyatumye unyura muri ubwo buzima ni iki? Birumvikana ikibazo mbajije nibyo, ariko ikintu cyatumye nyura muri ubwo buzima, mu mwaka w'1994, ubwo ni muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. yego, nicyo gihe naburiyemo ababyeyi bose. Urumva ko nyirizina n'ubundi nari nkiri gatoya n'intaranabamenya. Izi saha nta nubwo nzi ababyeyi. Reka genda. Ntabwo nzi mama, sinzi papa, nyine nari gato, nari mutoya. 92 jenoside iba 94, urumva nari muto. Ari muto ntabwo ababyeyi mbazi. Rero kuva icyo gihe ikintu cyatumye mba mu buzima bushaririye bukarishye niyo mpamvu. Ni ukuvuga ngo niba numvise neza, utubwiye ko wabuze ababyeyi muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, wavutse 92. Bivuze ngo ababyeyi bawe bagiye ufite imyaka 2. Sori wihangane. Ni bose? Ni bose, nta n'umwe nigeze menya. Nyagasana akomeza bakire mube abahiruko ridashira. Ubwo kugeza icyo gihe amahirwe yo kwiga n'ubuzima biragora. Ntabwo byari byoroshye. Ariko ishuri wari none se ko wari wagerageje kurigeramo, kuki utagerageje ngo urebe nibura ko wanarangiza primaire? Abandese umuntu wansigaranye 94, nta bushobozi nawe yari afite bwatuma andekura ngo nige. Yego, kiragiye birumvikana ko abana bigiraga ubuntu ku bigaragara, ariko nyine nta bandi bantu yari afite bamufasha imirimo, abandi bose bari baragiye. Rero biba ngombwa ko ankura mu ishuri, aranyifashisha mu kumufasha imirimo yo mu buzima busanzwe. Nubwo buzima nakuriyemo rero nicyo kintu cyatumye nabasha kwiga ngo ngere ahantu ngera. Ariko sinanamurenganya. Ni ubuzima. Nyuma yo kumva amateka yawe cyangwa se biography yawe y'ubuzima bugoye wakuriyemo, kubaho uri imfubyi utagira ababyeyi, waje kwisanga i Kigali ute? Kigali ukuntu nahisanze, cyangwa se waje kugera i Kigali ute? Kigali ukuntu nahageze, nta ruhare runini nabigizemo, cyane ko ntari nanahazi. Kwisanga i Kigali rero nta ruhare nabigizemo, cyane ko ntari nanahazi, nta n'umuntu twari tuziranye waho. Ni umwe mu babyeyi twari duturanye muri karitsiye nyine. We yaragize amahirwe nyine yo kwimukira muri Kigali, umugabo amwimuye. Rero arantwara, urumva icyo gihe n'ubundi nari nkiri mutoya. Rero aramfata arantwara nari nkiri mutoya, antwaye nyine abana barashukika, nawe urabizi. Nisanze i Kigali kuko nyine umuntu yanzanye, yanshutse, nta n'uruhare nabigezemo. Ariko nta mutima mubi yarabikoranye, we ngo nuko yabonaga aho nabaga naravunishwaga cyane birenze ingano nanganaga n'imyaka. Hanyuma we rero ahitamo umwanzuro wo kumfata, arantwara inzana inaha i Kigali, turazana. Ubwo icyo gihe waje i Kigali ufite imyaka ingahe? Ntabwo ndi bwibuke ngo imyaka ni ingahe, gusa nibuka ko ni muri 2002
twaje muri 2002 urafata umuntu wavuze 92 naje Kigali 2002 wumva imyaka nari mfite nari mutoya Kigali ubundi nsa n'umuntu wayirerewe munayikuriyemo yego ubwo ubuje Kigali gutyo nuko Kigali nayinjiyemo none se nta bavandimwe wari usize oya munda ya mama na papa ni njye nyine uriho nari mfura munda ya mama na papa nta wundi urumva nyine nta wundi mwana nari mfite tuvukana ntawe ni njye nyine rero uriho nyine muri make nta muvandimwe tuvukana nigeze ngira ni ukwihangana ndumva aranyuze mu buzima bugoye uyu munsi rero mama Sandrine tuvugana ukaba uri umwe twavuga mu basitari bari hano i Kigali cyangwa se mu Rwanda uri umwe mu basitari pe nyuma y'ubuzima bugoye y'amateka agoye mama Sandrine kuba umusitari ese birakubangamira ko mu buzima busanzwe udakunda kamera ntabwo nyikunda pe ni iki gituma nyine abandi bagira amazina nk'izina ufite bakumva ko ari ikintu cyiza cyane bakarifiringa akumva yahora kuri kamera yego ariko mwebwe rwose wowe kwicara kuri kamera nabwo biba bigoye nuko ni izindi mbaraga niko nabivuga ni iki gituma nk'umuntu w'umusitari aho unyuze nabonye abantu bose bakuzi bagusuza bagira gute ni izihe mbogamizi uhura nazo cyangwa se ubifata ute kuba umusitari ariko ako kantu kugatsindagira ndi umusitari njye buriya nose ubu niba uzwi n'abantu barenga 1000 aho utari umusitari ni hehe ese wowe nta bakuzi barenza ngiye ntabarambi nawe nsigaye nkubona muri iyi mihanda ntabo ntabarambi warakumenye w'imbeshyi reka ariko tugaruke kuri icyo uvuze ngo ubuzima bw'ubusitari kuba ndi umusitari mva mbifiringa njyemba numva ari ubuzima busanzwe nk'ubundi bwose nta kintu gishyashya kirimo kirenze kumenywa n'abantu benshi nta birenze nta gishyashya mba numva ari ubuzima busanzwe cyane ko njye ntari umusitari uhora muri iyi mihanda yanyu muri izi mbuga zanyu nigereramo rimwe na rimwe ndi nk'umugenzi iyo wanditse izina bararyanditse burya kubaka izina biravuna naryanditse ndetse kubaka izina biravuna ahantu hose ugeze mama Sandrine uzarebe niba ujya unakurikira ibiganiro byawe simbizi mu biganiro byawe uba ubona abantu harimo mesaje nyinshi cyane nyine byerekana ko umuntu ni ikimenywa bose ndabireba ndanabikurikira ndanabireba nkabirangiza rimwe na rimwe n'amamesaje nkanyuramo gusa mbonera no gushimira abantu banjye abakunzi banjye bose abankunda bamaze ku mutima banzirikana ndabashimiye kuri kamera yagasana abaho umugisha mwinshi duherukana twaje kugusura iwawe mesaje nyinshi nagiye mbona abantu barandika ngo wadusuzuguye waduciye amazi ngo kuturebana agasuzuguro ariko wenda ngewe nkurikije uko nkuzi siko nabibonaga mu by'ukuri uriya munsi weho ko abantu bavuze ko ari wadusuzuguye wiyumva gute cyangwa se niba kiriya kiganiro warakibonye ko nzi ko kitagutunguye none se mbaze sori nangiye kuko oya babaze baza abakunzi bawe cyangwa nanjye umbaze babwire barakumva ubuzima busanzwe hari agasuzuguro umunsi ho sinzi ko nasuzugura ndubaha pe nimba ari umuntu udasuzugura nanjye mbamo ahubwo buriya ntabwo mbizi mwasanze ndi mu mwuka wa bucece wo kumva nyine nkeneye gutuza nkavuga amagambo abaze ariko ntabwo nsuzugura nta n'uwo nasuzuguye ni ukuri pe ntawe nasuzuguye numvaga nasa nta kibazo nari mfite nari nishimiye abashyitsi rero ntabwo nigeze mbasuzugura nabonye barabyanditse cyane ngo nasuzuguye ariko ntabwo nigeze nsuzugura nawe warabibonye ubwo niyo shusho nagaragayemo ariko nyine ndiseguye umusore ubasabye imbabazi abanditse ibyo bintu cyangwa se abakubonye icyo kintu
Mama Sandrine mu buzima ni icyo ukunda ni iki wanga wenda mpite mboneraho no kubaza icyo kibazo. Iki nkunda ni kinanga. Ugiye kutubwira mu buzima bwawe ibyo wanga ni ibyo ukunda cyangwa se uko urumva niba umuntu uyu munsi ashaka kwandika kubonye ngo bitewe n'uko uri kureba ngo warebanye agasuzuguro cyangwa wasuzuguye, nshobora kuhita nibaza se Mama Sandrine n'icyo akunda n'iki yanga. Icyo kibazo kiragoye, ngahera ku byo wanga ntacyo, ariko nyirizina ntabwo ntekereza nta muntu ukunda agasuzuguro. Yego, aribyo nanjye ndi bushingireho kuko bararekaranye. Nanjye ntabwo nkunda gusuzugura, sinkunda umuntu umenyera mu magambo make. Gerageza wongere ijwi ikiganiro cyawe kitazasohoka nta majwi. Nkunda umuntu umpa amahoro yanjye, nkunda amahoro muri make. Nkunda amahoro muri make, mu magambo make y'impine. Nkunda amahoro, nkakunda n'umuntu yampa. Ntekereza nta n'umuntu wanga amahoro, nta n'umuntu wanga umuntu wamuha amahoro. Yego, ubwo aho ndahita twinjiye mu buzima nyine bwawe nk'icyamamare uyu munsi turi kumwe nacyo. Mama Sandrine akunda kurya iki mu buzima busanzwe? ariko rero tukimwe n'abakunzi bawe hano bashaka kukiguha ntakiguhaye. ese urimo urambaza ikintu nkunda kurya, ninkivuga nkahita numva ngishatse. Wowe kivuge, turagerageza n'ibinanirana. Harimo umuntu ugukunda uyu munsi ushobora kuvuga ati Mama Sandrine ikintu cyose yakifuza nahita nkimuha. Nawe ubu ngubu umuntu ugukunda aragukurikira, nawe ushobora kujya kubona ukabona arakiguhaye. Mu byo kurya nkunda iki? Nawe urabyumva, ndi umwana w'iburasirazuba. Nkunda igitoki, ndagikunda pe, ndagikunda, cyaba gitogosheje uko cyaba gitetse kose ndagikunda. Hanyuma akunda n'akavange, icyo bita ibirayi. Hanyuma nkakunda akaboga, icyo bita inyama. Nkakunda ifi n'ubugari deja. Nibyo bintu nkunda. Ni ukuvuga ngo inyama zije nyuma y'imvange? Oya, byose ndabikunda. Inyama nkunda guteka mu gatoki. Nanjye imvange, niba ari imvange ukunda, ikiro cy'ibirayi kigura 200 angahe? Ntabwo cyananira ku 200 angahe ku kiro cy'ibirayi kiri kugura 1000. Oya, niba ari n'igihumbi, weho n'abana murya ibiro birenze 5, ibyo bihumbi 5 ndabibaha. Nakubaje ibyo ukunda kurya ngo numve uko bimeze. Wenda nayingize ngo ugiye no kuvuga uti nkunda ifi, wa mugani wenda ubwo bushobozi ari igihe umuntu aba atabufite. Ndabukunda, ariko kandi wavuze ibirayi. Nkunda ibirayi. Ikintu washyize ku mwanya wa mbere ni imvange. Imvange nta gihembo. Vanessa wicura umwuka. Nkunda ibirayi, nkunda agatoki, nkunda ifi, nkunda inyama n'ubugari. Nibyo byo kurya nkunda. None se uba ugiye kwaka wakaka amazi hari amata? Ntabwo bishoboka, ariko byaterwa n'igihari. Kandi wewe wavuze imvange. Byaterwa n'igihari, ntabwo nge nasabye. Wewe wavuze imvange. Ntabwo nasabye Vanessa. Ntabwo wasabye. Nakubaje icyo ukunda, urambaza uti se nabitondetse ndabivuga. Nukivuga ndakiguha. Ndakubwira nti ndareba. Ubwo urumva impamvu navuze ngo ndareba, nuko numvaga ko wenda uri buvuga ikintu kiremereye. Nacyo kiraremereye, none inyama ntizihenze, kiro se. Oya, wavuze ibirayi, turaguha ibirayi. Oya, ahubwo ikigaragara kiri gutoramo ibikoroheye nakuvumbuye. Ntabwo nibo byemera. Ese ubundi iyo usomye message zawe ibintu byinshi wumva zivuga ni ibiki? Byinshi. Ni byinshi numvamo. Ni ibiki ujya ubona byinshi muri message zawe? Ibibazo by'ukuntu abenshi mbona bakunda kwibaza ikibazo by'ukuntu vuga cyane. Cy'ukuntu nabanye na papa w'abana. Nkunda kugisangamo kenshi. Hanyuma ikindi, ngaho sa nk'ushuru gitaruka ushyireho umucyo.
oya ko biragoye kuvuga mama Sandrine ntuvuge Nzovu, biragoye ko twarangiza ikiganiro tutamuvuze. kubera iki kubera iki? Kubera yuko nyine uyu munsi kugira ngo tukumenye ni ukubera ririya zina, ririya ni izina riremereye. nagishyiraho umuco se gute? N'ubundi se umuco nturiho, barabizi ko ni mama Sandrine madamu wa Nzovu, uwahoze ari uwa Nzovu deja. Erega murabyemera mwese uri madamu Nzovu? Ndabyemera nabaye we, ariko imyaka 8 irarangiye ntari we, tutari kumwe. Imyaka 8 wari uvuze ngo irashize. Narivuze ngo ndabyemera ko nari madamu wa Nzovu, nabaye we ntago mbihakana. Yego. Ariko imyaka 8 irarangiye tutabana. Kuba imyaka 8 irangiye tutabana, ndumva abantu bataguma kunyita ngo ndi madamu wa Nzovu. Baca umugani ngo nari umugabo ntigihabwa intebe, niko nyanumva baca umugani ntagajya uciye. Byararangiye. Uvuze ngo iki? Baca umugani mu Kinyarwanda. Ntago nkumvise vuga cyane. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo nari umugabo ntigihabwa intebe. Birumvikana nabaye we, ariko byararangiye imyaka 8 irarangiye. Ntago nkiriwe rero. Ariko nyine urumva ko usimbutse ikibazo. Ntago tubwiye ukuntu wamukunze, ukuntu mwabanye, nkuko bahora bakikubaza. Bakundanye nkuko n'abandi bose bakundana. Ubu anyway reka mbaze nkubaze. Ese ubundi uri umudamu, uri umugabo wubatse. Nawe urabyemera ko ari kuriya mugabo ari umusitari? Cyamamare ndabyemera. Ntago bihakana. Ni umusitari Nzovu. Yego. Ni ibiki bijya bigushimisha nka 3 kuri Nzovu? Inshimisha? Mvuze ibigushimisha sindagera kubikubabaza. Kuri we inshimisha kuri akora se? Ibyo nyine akora cyangwa se ushobora no kuvuga uti ngiye byonyine no kumva havuga biranshimisha. Ni urugero nguhaye, ni ibiki 3 bigushimisha kuri Nzovu? Reka mvuge number 1 kimwe, ibindi ndumva ntari ubibone. Ikinshimisha no kumubona ari muzima gusa agihumeka umwuka w'abazima nta kindi. Imana ijye murinda imuhaze kurama, n'abana be base bajye bamubona ariho. Nubwo ku rundi ruhande hari aho twagera nyine tugasanga hari inshingano yananiwe, ariko uko byasa kose nshimishwa nuko ari muzima. None se ngambwira icya kabiri nacyo, kuko unsubizanyijemo ubwenge bwinshi. Ngira icya kabiri kitari icyo, ndahita amenya ibyo ari byo. Cya kabiri? Ese ubundi wemera ko Nzovu ari umukomedi? Comedian? None se nta komedi akora zikagusetsa? Ntago nyamyitaho. Ntago nyamyitaho ngo birebe. Ambasha. Ntago nyamyitaho seriye. Kubera iki? Ntago mbizi nuko nisanze, ntago mbireba. Nshobora nko gufunguraho gatoya, nkafunguraho gato nk'umunota umwe, ariko ntago nyambira ngo mbirangize. None se ngira iyo tuvuze abategarugori cyangwa se abakobwa muri industry nyarwanda cyangwa se kuri YouTube, uvuga utaba abantu njya mbareba ndabafana muri iyi mihanda. Ubwo ndavuga mu ngeri zose. Mu bagore se cyane abana? Era mu bagore abagabo turaza kubageraho. Ubwo uvuze abagore n'abakobwa barimo? Yego. Kuko mu Gifaransa baravuga ngo toute la fille c'est la femme. Abakobwa bose ni abagore. Sinzi niba wowe byemera. Yego. Abakobwa bose buriya ni abagore? Banza unsobanurire icyo kintu. Impamvu ntari bugitindeho nuko nzi ko ni igitsina gore. Iyo bavuze ngo abakobwa bose ni abagore bisobanuye iki? Abakobwa bose ni abagore? Abakobwa bose ni abagore? Icyo numbyumvaho ntabwo mbizi neza, nta Kinyarwanda nzi kirenze nyine bisubize mu buryo ubyumva. Umukobwa yaba umugore ariko ntabwo umugore yaba umukobwa. Bivuze ngo abakobwa bose ni abagore? Yego. Hatagira ubyumva ngo agire ngo kwitwa umugore nuko umuntu yashatse, nuko umuntu yabyaye, oya.
igitsina gore cyose yaba ari abakobwa yaba ari abamama twese ni igitsina gore, ariko umumama ntabwo yaba umukobwa ngo bikunde. Ngaho mbwira icyo wari ugiye kumbwira abantu b'abagore cyangwa b'abakobwa ureba muri YouTube n'ikiganiro cyabo ukakirangiza, abantu ukunda barimo benshi cyane, ba Pastor Mutesi bande ubwo ni ingero ntoya ngenda nkunyurizamo. Igitsina gore, abagore ndaba muri iyi mihanda ya showbiz mfana nkunda, anyway nkunda Nyambo ndazireba ntuze ze nkazirangiza, sinjya nanazirambirwa. Nyambo aho uri wumve ko Mama Sandrine agufana, ndamukunda cyane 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 cyane, ni ukuri yubahwa. Hanyuma kabiri ni bangahe wambwiye? Batatu wenda hama ikizamini wa ntago ari benshi, barahari benshi. Batatu se ba Jori ntago ujye bareba abandi, we vuga gukunda ntacyo. Batatu muri showbiz. Kimvu ni kinaniye. Abagore barahari benshi n'abakobwa muri showbiz. Anyway kabiri nkunda Mama Niyori. Mama Niyori akina yitwa Mama Niyori, izina rye ntabwo ndi buryibuke, wenda iyo filime nge ntabwo nyizi, ariko wubwo acyumvishije yamenya uwo ari we, n'abandi baramuzi. Ubwo ntabwo kurikirana filime nyarwanda ngenda zikurikirana nagize amahirwe. Hanyuma gatatu ntabwo mbizi nimba kigaragara muri iyi mihanda cyane. Gatatu nakundaga uriya mugore agiye muri Amerika n'indera, Asiya se? Yes, nawe ntuze ziwe narazikurikiranaga cyane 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 cyane. Asiya wumve ko Mama Sandrine nawe ngo yajyaga gukurikira cyane ariko cyane nta filime yancika. Tugiye ku abagabo batatu cyangwa se abasore batatu muri industry, uba dushatse twagira na batanu, ni benshi cyane kuko iyo tuvuze muri iyi industry burya n'abahanzi bazamo. Ese ubundi umuhanzi ukunda ni tubanze cyangwa nabo nushaka bazane muri abo batanu? Ntacyo. Abagabo igitsina gabo muri showbiz nkunda Kiramani. Nkunda Kiramani. Kabiri birimo birancanga. Kabiri nkakunda sinzi uriya muntu ukuntu bamwita, n'ukina ari umusaza yigize umusaza, bijiyo bijya ndamukunda, aranshimisha. Yego aranshimisha. Gatatu nkakunda uriya mutipe wundi yitwa Ndera, nawe barakinana, uba wambaye intuse igikaruvati, ukina yambaye rinete n'igikaruvati, yitwa Ndi harya Digidigi se? Oya ntabwo ari Digidigi. Hari bijiyo bijya kinana nane Nsabi se? Dogita Nsabi. Yego wamvuriye mu mutwe ibibazo uri kumbaza. Se ko numva abahanzi utabavuze kandi nabo bari muri industry. Mu miziki rero mu miziki nkunda ibintu uri kumbaza ubundi turi kuganira ubuzima bwawe, tumenye Mama Sandrine ni muntu ki, akunda iki, yanga iki. Mu miziki nyarwanda nkunda The Ben Tiger, wumve ngo mama w'abana wa Nzovu, ngo respect to you, abantu bazabyumva bazagakate bakavuga. Kabiri ni sigatataho. Kane na Bruce Melody ndamukunda. Inde? Bruce Melody. Nta mu Rwanda nta muntu tugira witwa Bruce Melody. Umuntu witwa Bruce Melody yigaragarize Mama Sandrine mumenye. Bruce Melody rwose turakwinginze, nta muntu tugira witwa Bruce Melody. Subiramo twumve. Bamwita ngo iki? Wowe waruvuze nde? Narimvuze Bruce Melody. Bruce Melody. Ni Bruce ninde? Yitwa Bruce Melody. Ranenganya niyo amashuri yanjye ni make. Ntabwo nabyibukaga. Bruce Melody rwose urabona yuko Mama Sandrine izina ryaye kurivuga biragoye, ariko mbifurije umunsi umwe kuzahura
bazagakata bakamuha. Undi ninde wavuze The Ben, Bruce Melody. Mu misi nyarwanda urashakeneye nkomeze. Spandi ndabibu. Okay, reka naye kukuvuna. Mbwira indirimbo imwe ya The Ben n'indirimbo imwe ya Bruce Melody. Ntabwo namba nazifashe mu mutwe. Icyo naba nakishe. Oya, ntabwo nakubwira ngo uyivuge mu mutwe, mbwira izina ryayo. Ushobora no kuvuga uti njya numva ivuga ngo gurikira izina. Iririmbaho gutya. Sibundi bwibuka kubimbajije ntunguye we. Na Bruce Melody ntayuze. Nukuri pe ndabafana ndabakunda ndazumva ariko sinzifata. Naba mbese mvuga nazifata. Okay. Ese ubundi reka mubaza. Mu buzima busanzwe ubundi uzi kuririmba, impano yawe ni iyi. Uretse kuba uri umusitari, impano yawe ni iyi. Ntabwo nigeze mba umuririmbyi uri hejuru ngo ndamenya ngo impano zanjye ni izihe. Ntabwo nzi kuririmba amagambo make. None wagira ngo bigende bite? Muragenda udukwepa. Bakwepa gusa se. Bakwepa gusa mwihangane bakwepa. Ntabwo uzi kuririmba. Ese wajya mu baririmbire? Iyo dusanga uzi kuririmba wari kuduhaho urugero. Ntabwo nzi kuririmba pe. Niseguye pe. Mwihangane. Bakunzi banjye ndabatengushye ntabwo nzi kuririmba ngo ndaririmba. Impamvu ufite abafana benshi cyane unagira ngo baririmbira akaririmbo kamwe wabatura. Ko nawe uyu munsi uri umusitari. Okay, yibabwira indirimbo batuye. Yibabwire bagende bayishakira. Kigali mari y'Imana. Izimana zo zimbaje nazimenye. Icyo ushaka nta kibazo. Ariko none ndakuntumye ariko ubundi. Uyu munsi twaje kuganira Mama Sandrine ni muntu ki? Umuntu wakurumye avuge ko ntahari. Mama Sandrine ni muntu ki? Yabonye izuba ryari byo twabibonye, yisanze Kigarate twabibonye, yahuye na Nzovate cyo yagikwebye, ibyo akunda yabivuze. Komeza. None ukeneye ko ndirimbira abakunzi banjye. Yego. Ndaririmba Nzovu banza afite imiti kuko ikibazo cyo wagikwebye. Bajya bavuga bati Nzovu banza afite imiti. Buriya ntawamenya yararogesheje no se vuge gutya. Nzovu imiti ufite uzongera uyimutere musubirane. Yakuzi ko ibintu uvuze mpise nibuka ko hari abantu bajya bambwira ngo ntago ari uko twakundanye, ntabwo nari namukunze, ngo ni imiti yansize, ngo habaho imiti basiga abantu ngo bagakunda abandi. Nibyo koko ibyo bintu bibaho? Abazi iyo miti muri comment iwacu turi abantu batagendera muri iyo myuka n'iki burasina yemera. Baze kutwandikira batubwire ese koko imiti ibaho? Niba ibaho amarira Nzovu yirirwa arira iyo akubonye nta wamurangira uwo muti? Ntago mbizi, gusa njye mpamya ko ntatandoze ntiyandoze, twarikundaniye. Ni urukundo rusanzwe wenda usibye ko mu buzima umuntu ahemukira undi cyangwa se akamukosereza, kuko Nzovu aho turakorana urabizi iyo turi kumwe mu bintu byinshi yicuza kuba yaratandukanye nawe, kuba yaraguhemukiye. Ese ubona ari seri? Abivuga ari seri, ahubwo ushatse wazaca inkoni zamba. Komera. Ntago nguciye intege. Ntago. Icyo ntago kirimo, tugitaruke tukihorere. Yego, tugitaruke. Mama Sandrine ku myaka ufite uracyari mutoya. Ariko ndi muto gute? Umuntu ubyaye kane njye ndi mutoya, ndashaje. Ubyaye kane yego birumvikana, ariko se uyu munsi uteganya kuzarinda usaza gutyo nta umugabo ushatse cyangwa udatanze imbabazi kuri papa w'umwana? Imbabazi zo oya wenda uteganya, ureka twaye kwinjira mu mbabazi cyane ko sinjye uri kuzisaba naho bazisabira saha. Uteganya nuvuga gusubirana kubana n'umugabo ushobora kuba ari Nzovu cyangwa se ari undi wundi, urakivuga iki?
reka nongere nshyireho umucyo aho kandi mbona mbivuga ariko bakunzi banjye impamvu sinshaka kuza kubabaza Nzovu cyangwa abakunzi be none ubu witezamo igisubizo kiri bumunezeze narumiwe ko Nzovu mujya mumenya ko akuze mu mutwaro ukwari mu mutwaro ukwari arakuze kubigaragara no kubyara ariko mwibuke ko buriya baravuga ngo rimwe na rimwe ubwenge buza ushobora gusanga ibyo wowe wamukekeraga imyaka 8 ishize bitakongera kubera yuko ejo bundi yaravuze ngo uramutse umubwiye ngo biriya dusaba yabwiraga yakango nashaka inzu y'ibihumbi 150 we ngo uramutse ubimubwiye ngo niya 200 yayishaka babarira narayamanitse do nyamanike no kuri kamera narayamanitse sinshobora iyo narekuye ukuntu nteye mu buzima busanzwe ukuntu nteye iyo narekuye mba narekuye nuvanga iyo ikintu kitakurimo biragoye ko cyongera kukujyamo nditonda nta mahane ngira nawe arabizi naricyo yanshinja nta n'itiku nta bintu byinshi ariko iyo ndwaje ikintu 1 2 3 4 ndwaza nkabona uwo ndwaje ntari gushaka gukira ariko nkabona ari kurushaho kuremba nkaba nararekuye ndayamanitse kuri kamera n'ubundi do narayamanitse amusiriyazi wigize nk'inyogoye inyogoye uramuzi njyamo kumbona nyine ukuntu muri iyi mihanda sinyamyita ariko inyogoye umufata uti aranyishimishiriza yakamwana umufata uti anyway ku rundi ruhande bari abagabo baruhura mu mutwe yakanyine umufata uti yaka ni umusitari mbona reviews zigendera ndamukunda nubwo yimereye kuriya nta kintu nese ngirene nyarudindira umufata uti ayo nyarudindira wikubita akabuno hasi nawe aranshimisha so ndi kumva hano hasi bari gucuranga wenda simbizi niba bitari kugeramo aha ngaha bitari kugeramo cyane ndumva twahindura icyicaro wenda gatoya tukahita tunasoza twari duhinduye ndetse twari tubanje guhungaho imiziki ho gato kuko hari hanze hari urusaku rwinshi arya twari turi kuganira iki turi kuganira iki singa ndabyibuka twari turi mu bya showbiz ngewe rero kubera ibintu byinshi biba biri mu mutwe komeza ntacyo twari tuvuye kuri seje ya papa w'abana nari nkubwiye ngo nayamanitse iyo narekuye mba narekuye niko wari uvuze oya none se mu buzima ntuzi yuko imbabazi zibaho akavana wimvuna mu mutwe reka mubwire ukuntu utari kumvuna utamvuna mu mutwe nimba narazitanze 1 2 nkazitanga 3 nkazitanga 4 nkazitanga fane 5 ni iki muri gushaka ko namwe mujye mubishyira muri bandi yanyu mutekereze mwumve mwigire ngewe deja wazahora muri iyo mikino ntabwo wafata imyanzuro ejo bundi hari ikibazo namubajije ndamubaza ntese ko wagendaga ukamuta mu nzu uyu munsi ayo mahirwe yongeye kuyagwa ntiwakongera ukabigenza nk'uko wajya kubikora aransubiza ngo ubu ntabwo nabikora ndamubaza ntese kubera icyo utabikora kandi ubushize warabikoraga arambwira ngo ubu ngubu ngo rega wibuke ko ngo tumaze kubona amafaranga ngo ubu nkorera amafaranga menshi ngo ubu nibwo ari gukorera amafaranga menshi narakabonye ndumva narakabonye ejo bundi narakabonye ari kuvuga ngo ku myaka yiwe kuri yangana ngo ubu nibwo atangiye gufata ku mafaranga
naranasetse karanansekeje ndaseka ndatembagara ndi jyenyine ku myaka ye ngo ubu nibwo ku myaka 50 ubu nibwo atangiye gufata amafaranga mbere rero icyateraga biriya byose bwari ubukene n'ubukene bwarimo ariko uyu munsi aragira ati ikintu cyose nagishobora nta kibazo ntabwo ngewe nkuza nawe yarabeshye hariya mpamvu ngo yarabeshye imyaka yose yabayeho yakoreraga amabuye yakoreraga amafaranga uyu munsi nyine nibwo akorera amafaranga menshi kurusha buriya none se mbaza ikibazo tubonereho no niba navuga kwigisha imana ari uguhugura yego ubu nta muntu ukorera 2,000 sibyo ndakumva cyane ku munsi kandi afite urugo 2,000 ku munsi kandi urugero ngo uhaye kandi afite urugo ayo mafaranga ariko nawe abayeho nabi ntabwo yapfa gutunga ariko abana n'umugore n'abana twemeranya aho ngaho kuko aba yari ibyo yaragaragaje ko icyatumye atubaka sinani imirire igenda komeza ntacyo icyatumye atubaka bisiguye ngo anyway bisobanuye ngo nuko bwari ubushobozi bukeya ntabwo aho duhuza gute ubushobozi buke butuma umuryango gute ubushobozi buke butuma gutererana abana amaraso yawe ese fane nkubaze suri umugabo ntiwubatse yego ubu iyi saha ubaye aka kazi ukora gahagaze yego ntubone ibihembo nka bikwiriye byo kuguhemba umushahara ntuzire igihe sibyo yego byahita bituma urugo ufite werekane wenda amahirwe yawe nuko umugore wawe ari hanze tubyemere ariko abaye hano mu gihugu yego akazi kawe umushahara ugahagarara mbonereho no kumusuhuza buranga aragufana cyane mu bantu afana ngajya abona mu biganiro byawe akabireba akabirangiza ngo nta bugoryi uvuga wow rakoze urumva nanjye icyo kibazo nari ngiye kubaza bivuze akazi kawe gahagaze umushahara abonaga buri kwezi ntubone bisobanuye ngo wahita uta umugore wawe n'abana ibyo bisobanuye ntabwo wabata ikibazo nkubajije ubwo ugiye gusubiza abantu bose abagabo bagenzi bawe bose nabo bumviriwe kirabaza ngo iki rero ndakubajije ngo iyi saha we Vanessa akazi ukora gahagaze umushahara wawe wabonaga buri kwezi ntubone bisobanuye ngo wahita uta umugore n'abana kuko akazi kahagaze wahita umubwira ngo sheri ukomeze izana nkomeze zanyu yego cyangwa mwarwazanya mu bukene bwanyu muriye mutariye mukarwazanya mukaguma mu buzima byigeze no kutubaho ntabwo ibyo ari ubwa mbere bibaye kuri njye cyangwa se ku bandi bagabo n'udukurikiye arabyumva kuba umuntu ubuzima bwahinduka akabura akazi cyangwa se kagahagarara iyo ubigize amahirwe ukaba ufite utwo wabitse murakomeza mukaba muhaha tutanahari mwadushaka na vane kandi tutanahari murakomeza mugasangira ubusa nyine mukihangana mukagirana inama y'ukuntu mwabona mukifashisha n'abavandimwe none se ubu uzivane iyo biza kuvuga ngo buriya mu magambo make abagore banambira ingo bakunda kubaka ariko ntabwo dukunda kubibona sibyo reka ndivuga ngiye ku giti cyanjye kuko nakuze ndi imfubyi nakuze mvuga ngo ninshaka umugabo azaba papa azaba mama nzamukunda nzamukundwakaza nzamwubaha nzubaka ndebe ko umuryango wanjye wunguka urumva kunguka warungutse narabwiye ko bwana nk'ufite abahungu 3 n'umukobwa ariko zisa ntabwo ndi kumwe n'umugabo urumva ko kubaka byagize gute byarambiye byaranze rero bivuze ngo iyaba umuntu wese ahuye n'ubukene bigatuma afata iyindi myanzuro y'ubugoryi icurana ubwiza ukuri nanjye aba bana ntabwo nawe ndi kubarera kuko nanyuze mu buzima bushaririye ariko nemera gusharirwa ndi kunambiye abana ndi kuruhana n'abana kandi icyamamare cyawe kiri hariya bari kugikomera amashyi bari kugifana kiri kwinjiza kiri gusohora kijyana ahandi
n'urugero nguhaye nemeye kunamira abana ndizirika turarana ingange turarana ubusa tubwitwirirana ubusa ibibi byose byatubayeho yego rero ntabwo icyo mvugiye hamwe yaba ari abamama yaba ari abapapa nama nabagira ubukene ntibugatuma abantu bangana ngo baryane batandukane ahubwo murahuza mugakundirana mukubaka icyo mbivugiye gitumye ngera naho ngaho nuko nabonye akavideo avuga ngo ubu ku myaka yafite 53 niko mbona avuga wakane ntago nzi aho wagiye urumva ngo nibwo atangiye kubona ku mafaranga ubu 2026 banange narumiwe narasetse ndanatanga none se nibwo yabonye nyine nose mbere niba atarakoreraga ayo mafaranga akorera uyu munsi yinjiza ku munsi akaba yinjije uyu munsi ahatabivuga ni hehe wenda uramuzi kuturusha wasanga Sevane mubazi kera ko yajyaga ajya amasafari ubu tuvugana gisafari ntakora hano imbere mu gihugu gusa ku gihe cye cya kera avuga yakoreraga hano mu gihugu imbere akajya no hanze y'igihugu yego Burundi yo yari yahageze nko mu rugo Uganda naho nuko nibi bihugu bindi by'abaturanyi urumva none gute yabaga agiye kureba iki si amafaranga si yayabonaga akaza afite igikapu cyuzuye afite amafaranga afatika imifuka yuzuye ariko ntagire umumaro amumarira ahubwo akagira umumaro akamarira abandi bo hirya icyo bita ngo ni ariko ndumva barabirinde bavuga ngo ni indangamirwa y'indaya yego none se indaya zaryaga njyewe n'abantu ntabwo twekwereye tugatuza tukagubwa neza nitwandagare ntitubeho nabi ntabwo nemeranywa nawe hari yavuze nabi yavuze ibintu bicurane ariko ubanza bivuga hatazi yuko nge nzabikurikirana ndabikurikirana nkamenya udufuti twose yavuzemo ibyo yavuze yirengera mu ese yagutelefonnye ujya umubwira uti ikiganiro wakoze uyu munsi cyambabaje ntabyo namubwira kubera iki narabivugaga hamwihaningiriza ariko byaramunaniye kubyubahiriza ubu nariyakiriye nakiriye urwaje yari yagukoraho ikiganiro ukumva kirakubabaje uzi ikiganiro akora kikambabaza n'abana kikabababaza ni ikiganiro akora avuga ngo aradusapotinga ngo aradufasha n'inshingano zose zibamo ngo ikitabaho nuko afite abantu ego ngo inshingano zose zihagararamo ngo aradufasha icyo cyonyine ikiganiro yakoze kirimo ayo magambo kirankomeretsa nkahita nibuka umubabaro mbabara nababaye na n'ubu nkibabara nkirwanaho nkimenya nkifashe rero nariyakiriye abivuga kugira ngo abadiaspora bamusapotinge yibonere iyo byeri yibonere icyo ashaka ariko ntabwo ariko biri anyway iyo sije tumufasha uwo muntu tumwihorere noneho ndagira ngo umuhe ubutumwa bwiza bumushimisha bwiza ntabwo ari ukumuvuga nabi bwiza bumushimisha ndamwubaha yego kuba bivuze mu myaka 8 ishize tutabana ntabwo nzamutesha agaciro musuzugure kuko musuzuguye byonyine n'abana banjye byabababaza mufata uko ari nyine kuriya mumubona mufata uko ari nuko nyine twamubonye muha icyubahiro kigombwa cy'abapapa cy'ababyeyi ni papa w'abana nta kizakuraho yuko ari papa w'abana mpora mbivuga nicyo cyonyine mwubahira cyonyine nicyo cyonyine iyo ngingo yonyine niyo afite ituma mwubaha ntabwo nzajya hara ku social media ngo mwanike mvuge ibyo ntari nkwiye kuvuga nk'uko mbona hari abamwanika ntabwo nzamuvuga nabi ngo nuko twatandukanye mbaye ndumuvuga nabi navuga nk'inegura kuko nta kintu mfite cyo kumuvugaho kibi ni ahari niyibereho ubuzima bwe bwendereye Imana ijye imurengera imurinde imuhe ibyo yifuza ese ubu ni iyihe nama wagira abakobwa bajya gushaka abantu babakurikiyeho izina ubusitari cyangwa se ubona
ubundi iyo umuntu agiye gushaka burya nta nubwo abaze kenshi umuntu agiye kubana nawe. Ni iyihe nama dusoza wagira abatarashaka? Ko numvise wanyuze mu buzima bwinshi bugoye, hari byinshi tutavuze, hari story nyinshi tutavuze z'ukuntu wakoze ikiyedi, ukuntu wakoteye amabuye wigeze kubimbwira, sinzi niba ari he ryari. Njye nari nzi gukotera ibuye. Si ubwibuye wari kotera gute? Ubu wafata umwiko na sima ugakotera? No, ego none so narabyibagiwe. Sima niyo wayiponderaga se? Cyane yo gukotera. Nase umuko abantu bakotera bajya gusaba bapondera. Uripondera. Njye nari nzi gukotera ibuye, zino za ruguru nari nzi kuzikotera. Tuno amatafari ya mpunyu na ruriba nzi kuyakotera, narayakoteye. Se mbwire nguzi ibintu byinshi umuntu aba yaranyuzemo. Yego. Ikindi kintu wakoze kigoye ni igiki? Ikiyedi se umukoteza arya yitwa umukotezi, ntabwo yitwa umuyedi. Abakotera bari ukwabo n'abayedi bari ukwabo. Njye nabikoze byose, nabanje ku kiyedi. Ubanje ku kiyedi? Uzi ukuntu niyo mpamvu warakaye nta mikino ujya ugira. Nta bintu byinshi. None se ikiyedi cyangwa gukotera wakikoze nyuma yaho ubyariye? Byariye. Wagikoze ufite abana? Bose ubwo. Mubwire ko atari kera igihe ubyiborera. Iyo wumvise ngo abagore ngo bakubise uriya mugabo ubyumva ute? Ubyakira ute? Uzise nta kundi mbyumva. Baca umugani ngo uhigize agateba yora ivu. Ariko mu by'ukuri urababara n'abana bakababara? Ntabwo tukibabara, ni ukuri kose. Uko niko kuri. Ese se wowe wikubitishije? Ubwo yiyubaye kwiyubahisha. Ubwo yiyubahishije ntabwo bamusuzugura ngo ajye ku rwego rwo kurambura akaboko bamukubite. Baravuga ngo mbwira uwo mugendana ndamenya uwo uri we. Mu gihe yemeye kugendana na bariya badashobotse nawe ntashobotse, mu magambo make. Niba mukubita ajye yihangana, gusa ntabwo bimusabiye. Ngiye ku bwanjye numva yakwiyubahisha nk'umuntu ukuze ugeze mu myaka y'izabukuru, yakwihesheje agaciro akiyubahisha, byibura agasigara ari guha urugero rw'abari hasi bataragera ku myaka agezemo. Yego. So ndumva mu minota 2 dusigaranye ikintu twakora ari ugushimira, niba ari icyo usaba abakunzi bawe no kubashimira ko baba bazongera kukubona kwizi kamera bigoranye kera. Urashimira abantu bawe, niba hari n'icyo basaba ukibasabe, umwanya n'uwawe. Bakunzi banjye, abamama, abapapa, abasore, abakobwa, abana bato, abantu mu ngeri zitandukanye mu nkunda, ndabashimiye mbikuye ku mutima. Urukundo munyereka ndarubona, ndakurikirana mu message mwandika, n'ukuri pe. Mwubahwe. Nuvango n'uwo message zaba 1000 zose urazisoma? Nyuramo pe. Nyuramo nshima Imana ko nta muntu usanga mumvuga nabi. Yego, bubahwe. Ese iyo wumvise abantu bose nawe kuvuga nabi ubyakira ute? Ndabikunda, biraneza ku mutima wanjye, nkavana Imana ushimwe ko nta mabuye banteye. Kandi niwabonekamo wari intera sinamurenganya, ntawe ushimwa na bose. Ariko ku rundi ruhande barandika bagashima. Ndabashimiye abampoza ku mutima, bagerageza kunsapotinga. Imana ibaha umugisha mwinshi, igisubizo mwakuye. N'undi wese utekereza kunsapotinga, n'undi ubiteganya, Imana imuha umugisha kandi mwagure. Yego. Ongera ubabwire nimero zawe n'ubundi nzazishyiramo ku bantu bifuza kugufasha atarabo kugutesha umutwe. Anyway, nta muntu ntesha umutwe nkeneye. Hari ukuntu njya mbibonaho ukuntu ugasanga barengereye. Hari ukuntu njya mbibonaho ukuntu mubahamagara, ariko nta muntu ntesha umutwe nkeneye.
umuntu utamfitiye umumaro ntakampamagare. Nkeneye abamfitiye umumaro, nkeneye abampoza, nkeneye abankumuliza, nkeneye abanganiriza bakamba hafi bakanyubaka, nanjye nkunda ibintu byiza. Rero nimero zawe, nimero yanjye ni 078 amazero 2 gatatu 2 8 2 3. Thank you. Imana ibarinde. Dushimire cyane Mama Sandrine ku mwanya wawe. Twatangiriye hariya hanze, tugaruka mu nzu kubera urusaku, amatara bigira nubwo agira ikibazo, mutwihanganire ku bw'iyi video. Ariko ibyo twashaka kuganira ku buzima bwa Mama Sandrine, ku mateka ye. Hari benshi bayigiraho byinshi, kandi inama mwumvise ni ukudacika imbaraga no gukora akazi ako ariko kose, naho ubuzima bwo burakomeza. Yari Vanessa Inspire, tubashimira cyane, muri ab'agaciro. Ciao ciao.